Yvonne, jenoside itangira mwari hehe? Urugendo rwo kujya Nyanza rwaje ruti? Kuki ariho mwavuze muti reka bariho duhungira? Mwari muhizeye iki? Murakoze cyane. Yego. Ku itariki 6 Habyarimana apfa, ntabwo uwo munsi twese tubimenya ako kanya. Papa yabimenye mu gitondo nka saa 11 abibwiwe n'abaturanyi bacu ko bari batangiye kwica. Noneho bigeze nka saa 2 arambwira ati ngwino nguherekeze tujye kuri paruwasi ya Kicukiro nkuko kera kose bajyaga bahungira ku maparuwasi. Papa yaramperekeje angeza ku gasozi hejuru y'iwacu, arambwira ati nsubiye mu rugo kureba inka na mama wabika imyaka nkuko byari bisanzwe mu yindi myaka yari yabanjirije. Twagiye kuri paruwasi rero kuba padiri wa Salesiane ku Kicukiro, twari impunzi nyinshi. Hanyuma bigeze ninjoro abantu babaye benshi, hari umupadiri Salesiane w'umubirigi witwa Peteres, Louis Peteres, yahamagaye ingabo za Minuari zari Mureto. Aravuga ati mfite abatutsi benshi bahungiye hano kandi interahamwe zirenda kubica, mwaza mukadufasha ko muhari Mureto nibura mukabahungisha. Icyo gihe kuko nagiye kuri paruwasi ku itariki 7 turara kuri paruwasi, baje kudufata ku itariki 8 Minuari batugeza Mureto, kuko twari tuhizeye amakiriro kuko bari bafite ibikoresho kandi twumva ko baje n'ubundi kurinda umutekano mu gihugu. Twumva rwose ko numvaga twakize nta bindi. Yego, uraza kuza n'ubundi turaza kugenda tubikomezaho tureba urwo rugendo rwawe. Rutayisire, byari bimeze biti mbere gatoya wenda ya jenoside? Ubuzima bwawe bumeze bute? Kuki wavuze uti reka mfate urugendo nirekeza aha hantu? Nibyo, ntabwo byari byoroshye. Mbere ya jenoside ho gato buriya nabaga muri iriya santere ya Kicukiro. Yego. Naho nakoreraga akazi ka buri munsi, ari naho mba ntabwo natahaga mu rugo. Ubwo nagiraga akaradiyo mu rugo, nakundaga kumva radiyo, ariko indege igwa ntabwo nabimenye muri iryo joro. Natashye na kare, nakundaga gukora siporo, nari mvuye gukina umupira hariya muri Eto Kicukiro. Ndataha ndakaraba ndaryama, radiyo sinabona umwanya wo kuyumva. Baracya mu gitondo ndasohoka njya hanze nk'uko bisanzwe. Ubwo hari inzira yanyuraga haruguru y'aho nabaga, mbona umuntu umwe arambwira ati se, ati wamenye ibyabaye? Ntibihese. Ati indege ya perezida yaguye yapfuye. Abimbwira ariko nawe agenda hari akayira. Yari umuhungu twakinanaga umupira, twanakoranaga akazi ka buri munsi ko gushabika, ko gushaka uko tubaho. Yari inshuti yanjye. Abimbwiye ariko we ntiyahigwaga, ariko yari inshuti yanjye. Abimbwiye ntangira kumva ngize ikibazo, nsubira mu nzu, ntangira kwitekerezaho. Ubwo nari mpari njyenyine, nabanaga n'abandi basore ko ntabwo bari baharaye iryo joro. Ubwo ndangije nitekerezaho, imvura ibiraguye. Byabaye nko mu ma saa 3. Imvura iguye, nari negereye aho nabaga hari hegereye ruhurura. Ruhurura buri uvuye uturutse Kicukiro santere ujya hepfo kuri PRC, niho hari icyapa cya Eto Kicukiro n'amarembo yinjiramo. Iyo ruhurura ari hagati aho ngaho. Imvura ihitutse nahise mva mu nzu ndakinga, ninjira muri ya ruhurura. Ntekereza kujya muri PRC kuko aho numva ndi burokokere ndamuka ngezeyo, ko twari twizeye abasirikare bari bahari, abasirikare b'abasore bafite imbunda zihagije, kandi cyari cyabazanye, twumvaga ko natwe guturinda birimo. Ubwo nyura muri ya ruhurura, imvura yari itutse n'amazi arimo ngenda nyajabagiramo, ngera ku muhanda. Ndeba ruguru, mbona interahamwe ziri ruguru. Ndeba hepfo, mbona abasirikare bari ku burinzi mu marembo yinjira muri PRC, ubwo hahoze ari muri Eto Kicukiro. Mpita ngenda nirukanka, ngerayo baransaka,
bamaze kunsaka bambwira mu gifaransa ntabwo ndacyumvaga neza nabaga gakeya nize muri primaire barasaka barandekura ndinjira numva nakize rero kumva nakize mbasanga izindi mpunzi nke zari zihari abandi bagenda baza ubwo ni kuri iyo tariki ya 7 neza mu gitondo nibwo nahageze ubwo muri PRC twararyaga badutekeraga ibiryo byarimo by'ishuri kurinda tugera kuri ino tariki ya 11 twararyaga nubwo bitabaga byoroshye ariko buri wese yakoragamo yego tumaze kuba benshi ubwo dutungurwa no kubona nyine badusiga hariya ntabwo twumvaga twakize yego Yvonne mugeze muri eto ubuzima bwabo bwari bumeze gute bwari ubuzima bukakaye mugenzi wanjye yavuze ko wenda twakoragamo ariko njyeho nandi nta biryo nabonye kandi ikibabaje nanjye mfite n'umwana ariko njyeho narindi nta biryo byari bihari kandi njyewe numvaga nyine nageze mu maboko ya minuwari numvaga nakize ahubwo nari mu madirishya ndeba ko nabona iwacu nabo baje kuko abandi babyeyi barazaga bafite ibyo bafite njye nkumva umutima wanjye uri mu rugo nibaza ko ngiye kubona ababyeyi banjye ariko mbaheruka icyo gihe ku itariki 7 kandi n'ubundi hazaga abantu baturutse mu Gatenga cyangwa se baturutse muri centre no mu yindi mirenge Kagarama Niboye bagiye hari abo benshi bagiye baza babatemye bene aha babaciye amaboko abo batemye mu mutwe baza bavirirana cyo kora abapadiri bari babavanye naho bari kuri paruwasi bakabaha imiti ariko ntabwo ari imiti igihe kirambye hari ubuzima bubi kandi twatangiye kugira ubwoba Theoneste birumvikana ko mwahagiye hari icyizere mwari mujyanye bavuga umuti hari abasirikare ni batoya bafite ibikoresho baraza kuturinda wenda uraza kutubwira n'amatariki mbere y'uko bagenda byibuze icyo cyizere cyari gihari mwabonaga ko mushobora kuzabaho rwose urebye niko twabitekerezaga ko twumvaga ko bataza kubarwanya ubu cyari cyabazanye ndumva ibyo byose byari kurinda umutekano habahungiyeho numvaga ko badashobora kubatererana rero dutungurwa no kubona badusize aho ngaho baragenda badusiga mu menyo y'abicanyi aho rero urumva kujyayo twajyagayo nyine twizeye amakiriro yego sinzi niba wenda ushobora gusubiza amaso inyuma ukongera ukibuka uko ibyo bihe byari bimeze babasiga byari bimeze bite interahamwe zaje bimeze bite babahasize barabakinguriye baraza babasangamo barigendera bababwiye ko bagiye kugenda batakibacungiye umutekano kugira ngo bigeraho mubona neza ko babatereranye burundu byagenze biti murakoze kuva ku itariki 8 ngewe mpagera hari koroneli witwa Rusatira Leonidas Rusatira yego yabaga mu ngabo zo kwa Habyarimana yahazaga kenshi n'uwari meya w'umujyi wa Kigali w'icyo gihe witwa Renzaho Tarisisi noneho bazaga kenshi bakavugana urumva njye nari mfite umwana kandi ntabwo nari mukuru nafite imyaka 20 nari mukuru yego ariko hari abandi ababyeyi b'abagabo nka Kayumba Claver Kanyabugoyi Karasira n'abandi bajya kubaza ati se muravugana ibiki ariko ntibabasobanurire ikibazo uko kimeze ariko tubona kenshi Rusatira araza noneho ku itariki 10 tubona rwose noneho byahinduye isura tubona ntibakivuga n'ibyo kurya ntabwo bakibituzanira noneho hari ku cyumweru tariki 11 noneho tubona batangiye kuzinga ibintu byabo bafashe amavarize bari bazanye n'abapadiri n'ababikira n'abaprofeseri bari baba muri eto bicaga muri eto b'abazungu bari barabazanye bapakira amavarize bapakira n'imbwa zabo n'abo bazungu bigishaga muri eto bazana imbwa zabo tubona rwose barimo kwiprepara kugenda noneho ndabyibuka nanjye nari mukuru
harimo abajene bagiye kwegera imodoka zabo ngo bo kudusiga bavuza induru. Harimo Sister Angelique na masaza be bapanze imodoka yabo, barayipanze bashyira intoki hejuru, bamukubita umutwe w'imbunda ahandi ku cyuna hari, baramukubita kugira ngo aveho. Noneho babona twese twasaze, abantu bajya imbere y'imodoka barasa hejuru, umva barashe hejuru, abantu bose dukwira imishwaro. Yego. Hanyuma baragenda, ntabwo bakingura interahamwe kuko bari babibonye, ndibaza ko Rusatira yari yabibabwiye wenda, kandi banyuze ku muhanda aho interahamwe zari ziri n'abasirikare. Ako kanya interahamwe zari zinjira muri leta. ubuzima bwagenze bute bamaze kugenda? Nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, nanjye muri abo bagiye imbere y'imodoka narindimo n'abandi basore, tubonye ko byanze badusize, ni nabo basore dupanga ukuntu twirwanaho. Turagenda bamwe bajya muri rendake yari abo basirikare, natwe tujya mu yindi tujya twigabagabanya, dushaka amabuye, turagenda turunda muri za ndake ngo interahamwe ni ziza tuze kuzitera ya mabuye twirwaneho. Twumvaga ko nta handi hantu twajya. Noneho ubwo ngubwo bamwe bajya hariya, natwe tujya hariya, dutangira urugamba. Interahamwe n'amafirimbi babonye ko minwari isohotse igiye, batangira kwinjira kuko ni ikigo cyari gikorotiriye na senyenge, harimo bya bindi bita ngo ni ingabitsinze bifite amahwa, nibyo byari bizengurutse, ariko harimo utuyira bagiye bacamo basesera. Tubona baseseye baje, dutangira kubatera amabuye, barunama nabo bakirunama inyuma y'ibiti, mbese bigaragara ko turimo kwirwanaho. Ariko abandi njye sinabimenye, banyuze inyuma, hari akandi kayira kari inyuma, naho hari impunzi nyinshi zari zahungiye. Hari ikibuga cy'umupira, ubundi mbere ya jenoside hari ikibuga cya atletisme cy'imikino ngororamubiri, kuko imbere hari huzuye, abaje nyuma noneho bakaguma aho ngaho hanze. Ariko ahagabanya aho hanze no mu kigo naho hari hakorotiriye, ariko naho hari abasirikare b'Ababirigi, naho ubwo barahavuye. Ubwo tubonye interahamwe itangiye kuvuza amafirimbi zinjira muri eto, n'abasirikare b'abajandarume bari bari kumwe. Njye nakebutse inyuma, mbona abantu bose bavuyemo barimo barasohoka bagenda banyura aho hepfo. Nanjye mbonye bagenzi banjye, sinzi igihe bagiye gushaka amabuye, ariko usanga bagiye. Nanjye mpita ngenda nirukanka, interahamwe zari zigiye kungeraho, nirukanka nanjye. Ubwo dukwira imishwaro, turamanuka tugana kuri paruwasi ya Kicukiro, turasohoka. Urumva twese twari twataye umutwe, niho tugenda tuvugana tuti muze tugende, utari bupfe tujye mu Nkotanyi. Inkotanyi twaganiraga bavuga ngo ziri i Remera, ngo zahageze. Ubwo tugenda mbese nk'abantu bagiye mu Nkotanyi, ariko tugenda tunyura mu nterahamwe. Uwo bashaka bamufata bamukuramo, uwo bazi bakuramo, bakora mu mifuka bakuramo amafaranga, uwo bazi bamukuragamo bakamutwara bakajya kumwicira hirya. Ubwo buri wese yabaga ameze nk'uwacanganyukiwe. Nibo kugenda twisanga tugeze Sonatibe, tuhasanga abasirikare bo kwa Habyarimana bari kuri extended, bose bahagaze bareba hejuru za Remera, usa n'uzamuka hariya kuri Firawo ku rusengero rw'Abadive, bose ariho bareba. Ubwo twari tugeze muri rompo ya Sonatibe neza, twese baravuga ngo twicara aho ngaho. Twicara hasi, imvura iragwa iratunyagira. Tubona ko ibyo gusubira ruguru ntibigishobotse, abasirikare ntibari butume twambuka. Ubwo abasirikare bakajya bajya hariya bakavugana. Haba haje umukuru wabo aratubwira ngo muhaguruke, ngo muzamuke mujye i Nyanza, tujye kubarindirayo mu Nyanza ku mashuri. Yego. Turahaguruka. Ubwo rero kugira ngo tubone ko byacu byakomeye, turi bupfe,
twabonye za nterahamwe ziri ku mpande noneho zitangira kutwinjiramo bagenda badusaka, abagore bambura abandi bagore bagenzi babo ibitenge byiza, wambaye igitenge cyiza akakimwambura. Nanjye ubwo nagendaga, harimo abasore benshi twakinanaga umupira, nagendaga mbona b'interahamwe kandi twari inshuti benshi, ariko njyewe natekereje vuba. Hari umugore nabwiye nteze icyo gitenge, mfata igitenge ngira gutya, n'imvura yatunyagiye ngishyira mu mutwe kugira ngo abo twakinanaga umupira batambona, ko bagendaga bakuramo uwo bazi bamutwara ku ruhande bamujyana. Ngira amahirwe, ni nk'amahirwe nyine nagize kuko mbona asigaye Kicukiro kuko bari banzi bose. Tugenda twinginga interahamwe ziri turi impande, uko tuzamuka nabo bamwe baraha abandi baraha, tugenda tuzamuka, abandi barimo hagati bagenda bambura abantu imyenda myiza y'ibitenge, cyane cyane nk'abagore, amafaranga bagenda badusaka bayakuramo, uwo bazi we bumva ko agomba gupfa vuba vuba bahita bamukuramo bamutwara. Ubwo nanjye nagiye meze nk'umugore, turagenda muri urwo rugendo rutoroshye. Twari twamaze kubona ko mbese badutanze tugiye gupfa. Babaze gendarme n'abasirikare bajyanaga impande yacu ntacyo badufashagamo, ko bakuragamo umuntu interahamwe zikamutwara, ntibababuze ntibagire gute, tubona ko ibyacu byarangiye. Ariko duhebera urwaje, turagenda tugera i Nyanza, bahita bavuga ngo muhagarare aho ngaho. Interahamwe zihita zitujya imbere n'abajandarume ngo muhagarare aho mugeze, ngo mwicare aho ngaho. Niho nahise mfata inzira nirukanse mu ba mbere, na grenade z'Islave zatangiye kuvuganya n'amaze, kuko Nyanza hari aho batwiciye, hari akazu k'amazi kari gahari, haruguru yaho hari urutoki rwinshi. Mpita nca mu rutoki aho ndirukanka n'abandi bantu benshi twakwiriye imishwaro, nibwo grenade zatangiye kuvuga n'amasasu. Njye ndirukanka, nagiye ngera imbere, bwari ku mugoroba, niyo mahirwe nagize ndara mu gihuru. Baracya mu gitondo, kuko numvaga ariko nta buzima. Baracya mu gitondo, mvuye muri cya gihuru, ndavuga nti wareba inzu hano hepfo hafi yanjye nkajya kwakayo ubuhungiro. Cya gihuru nkivamo, ndagenda mpageze mpahura n'abandi basore babiri nabo baje gusaba ubuhungiro. Duhasanga umusaza afite umuhoro. Umusaza aravuga ati se muje gukora iki hano? Turagenda mu duhishe. Umusaza ati ngiye ntabwo mpishe inyenzi, atavuga umusohokere mu rugo. Turasohoka nsubiza muri rya rembo naturutsemo, nabo bahungu abatuvugirije induru. Abahungu batambika birukanka bagana mu rundi rugo, ngiye nsubira ruguru muri cya gihunda narayemo. Hari igihu cyinshi mu gitondo. Ngeze haruguru b'abahungu mu rundi rugo rwo hirya bahise babatema, ndeba barabatema, ndimo kureba nanjye ndimo kuvuga nti ubu ngubu ngiye ntegereje iki? Sinzi ukuntu nasubiye haruguru ninjira muri cya gihuru. Batangira kuvuga, ndimo kubumva bati hari undi wazamutse hariya haruguru. Noneho cya gihuru nkivamo, ndavuga nti ariko n'ahantu nanyuze nimugoroba hari igiti cy'amapera yahiye, reka ngende njye kureba ko nakibona ndye. Ndagenda ngira mu masaka ndagishakisha ndakibura, numva abantu bamwe bagenda haruguru, nca bugufi. Ndebye gutya mbona ni inkotanyi. Kuri 12 ubwo batwiciye i Nyanza, inkotanyi zagiye zijya gufata Rebero. Mbonye ari inkotanyi kuko nari nzizi, najyaga njya CND bakihagera, mpita ngenda mpita mbageraho njyana nabo gutyo. Yego. Bafata Rebero ndi kumwe nabo. Nuko ngiye mvuga ko narokotse kuko namaze kugera mu nkotanyi. Yego. Yvonne, dukomereje aho n'ubundi wari ugeze, mbere yuko wenda utangira nawe urugendo rwawe uva no muri Eto, noneho hagati aho byagenze gute? Waje kuva muri Eto gute? Wagiye he? Nge byarangoye kuko nari mfite n'umwana. Yego. Muri Eto imbere ya kiliziya hari ibintu by'ibirabyo byinshi, noneho njyamo ngo nihishe. Ariko urumva ntabwo no kujyamo ngo nihishe n'umwana kuko yayisarira. Noneho mbona abandi bantu bagiye mu kiliziya,
hari aritari bavanaho bakabishyira ku ruhande, noneho twinjiramo n'abandi bantu, harimo ubushyuhe bwinshi kubera abantu benshi. Umwana ararira tuvamo, noneho dukomeza aho abandi bakomeje. Aho yavuze ko bakoreraga hari ikibuga cy'umupira bajyaga bakoreraho imirimo atletisme, noneho hari hakorotije senyenge. Noneho ngezemo mbura aho nyura, ndibaza ngo ninyuramo nubitse umutwe nubitse gutya birashishimura umwana. Njyewe naremeye nyuramo arahangaha hari kuri senyenge, ariko nta sashishimuye inkosha nari impetsemo, ariko ndihangana ndirukanka n'abandi. Mu rundi ruhande nabwo nuko nabigenje, tunyura ku muhanda ujya kuri paruwasi ubu ngubu nkuri dukurikiye abandi. Twagiye mu nzira mbi kuko hari amabariyeri, twagera hirya tukabona bariyeri tukagaruka gutyo gutyo, tunyura ahantu mu gishanga. Ubu hari akagari ka Niboye tumanukaho, ariko icyo gihe interahamwe zari zituriho batera grenade abantu bapfa. Hari umusaza witwa Ngurube Frodowa nawe yapfiriye muri izo nzira z'inzitane twanyuzemo, na Nyiratunga Jeanne d'Arc nawe bamwicaye. Ngo ni benshi, wenda abo ngabo nuko njyewe aribo nababonye, kandi wamunyuragaho ugakomeza ukagenda kuko buri wese arasamaga amagara ye. Batubwiraga yuko kuri apaperi haba hari inkotanyi. Twagiye igihiriri, ariko ugasanga barahamagara Yvonne, bari abantu duturanye, cyane cyane nk'umuntu wari konseye wa segiteri Kicukiro witwaga Biziyaremye François, n'abahungu umwe witwa Nzinga afungiye Impanga, na mukuru witwaga Gerard yari akadire urubyiruko muri komine Kanombe icyo gihe, n'abandi bakibihira bari benshi. Batumenya ngo ubwo mugiye he, bagatera grenade cyangwa se bakagutema. Twazamukiye kuri Godiyari neza, bitewe n'abantu benshi bari bahari. Bahereye kuri Godiyari bicara ku muhanda neza neza. Njye nageze kuri Sonatube ahantu hari farumasi, niho nanicaye mfite n'umwana gutya, kandi ntabwo twari twicaye hasi, twari dusutamye kubera abantu benshi, kandi hari n'umuvu w'amazi menshi kuri borodero y'umuhanda. Narebye kuri farumasi hepfo mbona imirambo, babonye nk'imirambo nk'irindwi. Bageraga bafata nk'umugore bakamushyiraho umwana, cyangwa umugabo n'umugore bakamugira gutya. Ntabwo nari nzi wenda ko ari umugore w'umugabo. Niho nabonye imirambo bwa kabiri, ndavuga nti bya bintu birakomeye. Ubwo ariko nabwo Colonel Rusatira ntabwo yaburaga kuza aho ngaho, yazaga kenshi avugana n'abo bajandarume n'abasirikare n'interahamwe. Nibwo batubwiye ngo twerekeze i Nyanza. Twerekeje i Nyanza, ariko nabwo bakuramo umuntu baterera grenade, wifata ikamufata, dukomeza kugenda. Ndibuka twageze ubu ngubu hano Simba ubu ngubu biri, abari abahungu babo twaranganaga, twariganye mu ishuri, bafite impiri. Batuvugiriza induru ngo ntimwe muri muri Eto se, ngo bose ntibabataye, ngo mbega bavuze induru batukomera. Twageze rero ahantu b'akarere ka Kicukiro kubatse. Musaza wanjye yaramfashe gutya akaboko, uwo nkurikira witwa Itise Simon. Noneho interahamwe iraza amutuka kuri mama, amututse kuri mama, nanjye ndavuga ni koko, nanjye arabintuka. Yahise amutera icyuma hano mu mugongo, nagiye kukimukuramo ankubita akaboko, nibwo bantemye hano. Ariko yarakigumanye arakizamukana, yakigejeje i Nyanza akigifite, kuko ntabwo nari kukimukuramo, ntabwo nari kubishobora, kandi nawe ntabwo ari bubishobore. Urwo rugendo rwabaye rubi cyane kuko inzara yari yatwishe, byari mu mvura, hari abakecuru, hari abasaza, kandi bagenda bakuramo umuntu umwe bamwica. Twageze i Nyanza rero baratubwira ngo duhagarare. Umva impande zose, uburyo n'ibumoso hari interahamwe, abasirikare, abapolisi, abajandarume, n'imbere n'inyuma baratugota. Kandi njye nkurikije uko twanganaga, ngira ngo twari nk'ibihumbi 4,500 cyangwa 5. Twageze i Nyanza rero baravuga ngo ubu nta bigoryi by'ibihutu birimo, ngo nta bahutu barimo, ngo abarimo ntibavemo. Bavuyemo hari abandi bo kwa Buregera mu Gatenga, bavuyemo n'abandi. Bamaze kuvamo rero umusirikare witwa Kayiranga ateramo grenade hagati na hagati. Yateye grenade ntiyaturika, yirukanka ajya kuyitora. Naho njye ndibwira ngo ninguma inyuma, nari ndi mu bantu banyuma,
ninguma inyuma nibatera iyindi ni ngiye wifata sesera mu bantu njyamo hagati ariko nagezeyo nari mfite umwana mu ntoki nagezeyo bandasa mu mugongo ngira ngo ni amasasu ngira ngo yaje icyarimwe kuko no ku kibuno barandashe no mu mugongo nikubita hasi bararasa batera za grenade noneho ya mibiri yose y'abatutsi twari hamwe iraza iranyurosa mbese irantwikira barakomeza bararasa batera za grenade no abasirikare n'abajandarume baravuga ngo barananiwe baratashye hazigara intera hamwe zifite imihoro na za mpongano n'inkota mbese n'imihoro n'ibintu byose baza barica abantu noneho bakajya bavuga ngo ntawe ushaka ko tumwica ngo tumuhorahoze kuko harimo abantu bari bishe cyane babaciye amaraso ariko ntibapfe baciye amaboko cyangwa grenade yaciye amaboko bagahirita bakumva aho bavugiye bakaza noneho nijoro nka saa sita z'ijoro ikinya cyaramfashe kimfashe numva mbabara akaguru cyane noneho nikuramo imibiri yari intwikiriye nsa n'uzamura akaguru nzamuye akaguru hari satelite niko nabimenye nyuma ntabwo nari mbizi yaramurikaga cyane ngira ngo ni ku manywa noneho nzamuye akaguru interahamwe yari nko hakurya hari irambona iraza akaguru mpita ndakarambya araza mpagarara hano mu gatuza ntabwo nongeye guhumeka ndanacecetse ahubwo kuko bakandagiye umwana ararira baramufata baramutema abahari batekereje ko bamutemye ijosi kuko baratemye barajugunya bamutemye akaboko ariko ariho ndabishimira Imana bamutemye akaboko kandi naramuvuje ariho tije arahari barajugunya bashaka wa muntu bakavuga ngo umuntu waruzamuye akaguru ari hehe ndaceceka bibaho interahamwe ziza zigatora ibitenge amasaha amabaga amashenete ukiye mu gitondo nka saa 11:15 hari hatangiye gucya ariko hari n'ikibunda haza umusaza akarasira aravuga ati twabonye inkotanyi nimuze haje ngira ngo inkotanyi nk'ebyiri ngiye numvaga n'amaraso yari yanshizemo nubwo ubuzima turimo ariko narazibonye baza batuvuga ati wumva afite imbaraga naze tujyane kwirebera naze tumujyane hari abantu benshi witwa Vianney bari bamutemye aha cyose kirereta n'abandi bajya kwirebera je ntabwo nabashaka kujya n'abandi twari hamwe na musaza wanjye arimo n'abatabasha kuba yagenda n'inkomere nyinshi twagumyeho rero nahamaze nk'icyumweru kuko hazaga n'imbwa zikaza kurya ba bantu n'ibisiga bikaza kudukoramo amaso bigeze aho turahava aho ngaho batwiciye tujya ku ruhande hari akazu k'amazi tujya kwihisha kuko imbwa zigashaka kuturya natwe hanyuma haje kuza umukecuru ndamubwira umukecuru watujyanye mu rugo iwawe ukamfasha aba bana hari abana benshi bonka nk'ababyeyi babo bapfuye hari abana benshi turi kumwe n'abandi bantu twanganaga bari barashe cyane barimo bavoma kuko barambwira ngo nimbe amazi muri abo bantu bose twari turi kumwe ni njye wari ukanyakanye nkajya nkururuka nkajya kureba ikime mu rucaca nkadafata nk'ibibabi nkabashyira ku munwa cyangwa ibigorigori hafi aho nkajya ntema n'ibitoki biteze nkaza nkabaha ndibuka hari umukobwa witwaga Alice papa we rero kwa zirimo abagabo twari duturanye ku Kicukiro yarambwiye ngo ivo ngo wampaye amazi nategaga amazi mu gikombe twari abantu bagiye babahungana ntitaye ngo harimo amaraso harimo iki nkabaha ndamubwira nti ngo ngwino ngushye ati simbasha kugenda ngenda kururuka ngiye mubwira ngo mpereza akaboko ngo amazi ampereje akaboko naragafashe nsanga hano nta kariho nta nubwo amazi nayamuhaye yahise yitaba Imana uwo mukecuru rero yaraje kuko aratujyana njyana n'utundi twana tugeze aratubwira ati rero abahungu banjye n'interahamwe nibaza barabica noneho kandi koko byari byo kuko hari nta mpongano zirimo amaraso harimo n'inkota ziriho amaraso
aduha amazi cyo kora turanywa turicara tumeze gutya imbeho yaratwishe twarashonje kuko ngira ngo ni nka nyuma y'icyumweru n'igice mu gitondo nka 10:00 ajya hanze hari mu rutoki haruguru y'Inyanza aratangira arasakuza ngo mfite abatutsi nabitse mfite inyenzi arimo abibwira abantu noneho turavuga ngo yewe wawe we ngo baratwishe narebeye hagati y'urugi n'urubaho itambona n'inkotanyi noneho mpitambwira abandi inkotanyi yaraje afungura urugi neza nasanze ari umuturanyi wanjye witwa Karega Jean Baptiste arambwira ngo ivunga abandi bari hehe ndabwira ngo abandi ngabo ngo Inyanza se imeze gute ndamubwira ukuntu bimeze arambwira ati ntacyo bakuraho inzugi badushyira ku nzugi baba nka branka batujyana ahandi hantu bari bafashe baratangira kutuvura baduha icyayi akavuga ngo mumwe gakeya ntimumwe byinshi bitabica hafi